Amazina ye yitwa Amani Shaboli Nzenze, benshi bakunda kurinda bakamwita Nzenze. Afite ibetiri ya koloneli mu gishamba za M23. Mu ntambara yamaze iminsi ine I Kibumba, uyu mugabo ayifitemo uruhare rukomeye. Uyu niwe wari umuyobozi cyangwa se niwe muyobozi wayoboye urugamba mu mujyi wa Kibumba. Ni urugamba rutari rworoshye kuko abari hirya no hino ku isi bari bahanze amaso Kibumba, cyane agasozi ka Kanyundo ndetse na Bizuru. Udusozi tutari dusanzwe tuzwi, twari tuzwi n'abahaturiye gusa. Habereye imirwano iminsi ine yose iwanye n'amasaha arenga 90. Hari abavugaga yuko nibaramuka bavuye hariya, ubwo turavuga ingabo za FRDC M23 izamanuka yerekeza mu gihugu mu buryo buboroheye. Kandi niko byaje kugenda, kuko anabavugaga yuko turiya dusozi turi strategiki. Bavuga yuko M23 ninanirwa kurwana kuri turiya dusozi nayo izabihuye na kaga. Gusa baje gutsinda intambara kuri utu dusozi tubiri. Demokrasi ya Kongo hakurya kaba ikirunga cya Nyiragongo. Uyu mugabo witwa Nzenze, Koloneli Nzenze, ubu ni intwari. Amateka ye yavukiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyepfo, yahunze nk'abandi bose ahungira mu gihugu cy'u Rwanda mu 1994. Ubwo mu gihugu cya Kongo habaga imyivumbagatanyo, abavuga ikinyarwanda baza kwicwa, abandi barahunga bahungira mu bihugu bitandukanye bituranye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu mugabo ntabwo ari muri bamwe bavuga ikinyarwanda cyangwa se abakongomani bavuga ikinyarwanda, oya, ari mu muryango w'abashe ariko baturanye n'abavuga ikinyarwanda. Kubera guturana n'abavuga ikinyarwanda, uyu mugabo yaje kwangwa, ndetse n'iwabo n'ababyeyi be baza kwangwa, bahungana n'abakongomani bavuga ikinyarwanda. Yahungiye mu Rwanda aba mu nkambi ya Gihembe, nahoze ari prefecture ya Byumba, ubu ni mu karere ka Gicumbi. Nyuma umuryango w'uyu mugabo cyangwa se Koloneli Nzenze waje kwerekeza iBurayi. Niyo makuru dufite, aza kuva iBurayi aza kujoininga cyangwa aza kwifatanya na bagenzi be muri CNDP. Koloneli Nzenze yakomeje akomezanya n'abarwanyi ba CNDP, biza kugera igihe yinjira no mu mutwe wa M23. Yabanje kuba umurinzi uyobora abandi wa General Sultan Makenga cyangwa Chief Escort. Icyo gihe yari afite ipeti rya major. Mu ntambara ya 2012, ubwo M23 nanone yahanganaga n'ingabo za FRDC, yari kumwe n'uyu mutwe, yirengagiza ibyiza yabonaga iBurayi ariko aza kwifatanya na bagenzi be guharanira uburenganzira bw'abatuye muri aka karere cyangwa se bw'abatuye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu afite ipeti rya Koloneli.
ngira ngo abakurikiye amashusho y'ubushize ubwo ingabo z'inyeshyamba za M23 ubwo zafataga Rumangabo bakasanga imbunda nyinshi. Uyu mugabo yarayoboye urugamba, amaze kubikirangirire mu kuyobora urugamba. Benshi ntibari bazi amateka ye uretse kumubona ku ifoto. Colonel Nzenze ni uyoboye ingabo kuva kuri 4 hino yaho kugeza mu gace ka Rumangabo. Uyu mugabo w'intarumikwa ni umwe mu biyita intare zisarambwe cyangwa se intare za sarambwe. Colonel Nzenze ngo akiri umwana, amakuru dufite ngo yarangwaga n'ikinyabupfura cyinshi ndetse agakundana nabo mu rungano rwe. Abaduhaye amakuru bakuranye nawe cyangwa se babanye nawe akiri muto bavuga ko ahanini yakundaga abaturanyi be, dore ko abaturanyi be bari abakongomani bavuga ikinyarwanda. Kenshi bagiye bahigwa, ariko Colonel Nzenze we ubwe akomoka mu miryango itarahigwaga muri icyo gihe. Mwagiye mukurikirana amafoto atandukanye hirya no hino yarasakaye. Yakiriwe nk'umwami mu mujyi wa Kibumba cyangwa se mu gace ka Kibumba. Amakuru atugeraho nuko bari bahanganye n'ingabo zirenga 200,000. Gusa yabyitwayemo neza kuko yazitsimbuye. Colonel Nzenze kuri ubu akambitse muri aka gace ka hafi y'ishyamba rya Nyiragongo. Ingabo ze zo ziri kwerekeza mu mujyi wa Goma. Ntabwo bijya bipfa guhira bamwe kugira ngo abe yarageze iburayi cyane Abanyafurika ngo agaruke muri Afurika. Benshi iyo bageze iburayi bumva ko ubuzima ari bwa bundi, ariko Colonel Nzenze we yaritanze aragaruka. Umuryango we kugeza magingo aya ubarizwa ku mugabane w'Uburayi. Iki nicyo kigaragaza yuko M23 igizwe n'abakongomani baturutse hirya no hino, ari nabyo bigaragaza ko harimo ikibazo mu gihugu cya Congo bo bashaka kugira ngo iki kibazo gikemuke. Ubutaha tuzabagezaho amateka ya mugenzi we bari bafatanyije mu rugamba rwo kubohora Kibumba, ari we witwa Colonel Gakufe. Nshuti zacu, reka tubashimire. Naho ubutaha, iyi ni Bingwa News TV. Kora subscribe, ukore like ndetse unasharinge, urabuduteye inkunga ikomeye.